Shuti bakunzi b'ishyaka ishema ry'urwanda turabashuhuje uyu munsi turi ku cyumweru tariki ya 30 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2022 nge mumva muri kuri mikoro ni Chaste Gahunde nkaba ndi vice presida w'ishyaka ishema ry'urwanda muri studio kandi nabatumiriye n'abatumirwa baza kutuganirira ku ngingo turi buze kugerwazwaho mu kanya ikitugenza muri uyu munsi muri ya gahunda yacu yo kwegera abanyarwanda muri rusange ndetse n'abataripfana by'umwihariko kugira ngo twitegure neza ingamba zidutegereje imbere muziko politiki y'u Rwanda itegereje ibikorwa byinshi bitandukanye na cyane cyane ariko hakaba hari igikorwa cy'amatora y'umwaka 2024 abanyarwanda ndetse bateyiza amaso na cyane cyane abataripfana by'umwihariko bakaba bagitegerejeho umusaruro ndetse bakaba bifuza no kubakigiramo uruhare rukomeye. Nk'abatindiye rero ngiye kubahamagarira abatumirwa bacu nk'uko mubabona kuri kamera hanyuma badusuhuze nuko tubone gutangira. Ndatangirira kuri Madame Presidente Nadine Claire Kasinge ijambo ni ryayo kugira ngo usuhuze abanyarwanda baduteze amatwi n'amaso mu kanya. Urakoze Chaste Gahunde. Uyu munsi ni umunsi dushaka kuganiriza abanyarwanda twaje twabukereye ni umunsi dutangijeho activite z'umwaka z'ishyaka ishema ry'u Rwanda tukaba rero tubararitse ibikorwa byinshi muri uyu mwaka byo kugira ngo tuganirize abanyarwanda tubabwire ibyo turi abo turi bo n'ibitekerezo byarwo mu rwego rwo kugira ngo babe badusangiza n'ibyabo dufatanye urugendo rwo gukomeza kubaka igihugu cyacu. Urakoze Chaste Gahunde. Murakoze Madame Nadine Claire Kasinge. Hanyuma rero kandi muri studio turi kumwe na Bwana Maître Venant Nkurunziza akaba ari secrétaire exécutif w'ishyaka ishema ry'u Rwanda nawe tumuhaye ikaze. Ijambo ni ryawe Venant. Urakoze cyane Bwana Chaste Gahunde na Madame Presidente Chaste Nadine Claire Kasinge presidente w'ishyaka ishema njyewe ndi Venant Nkurunziza umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishyaka ishema nkaba nitabiriye iyi gahunda y'ishyaka mu rwego rwo gutangiza umwaka w'ishyaka ishema mukaba rero muhishiwe byinshi muri gahunda ishyaka rifite muri gahunda yaryo yo kwerekeza mu Rwanda kuhakorera politiki. Murakoze. Urakoze cyane Venant, urakoze Madame Nadine Claire. Mu by'ukuri rero koko ishyaka ishema ry'u Rwanda abantu bose abenshi bamaze kurimenya, ni ishyaka rimaze kugira imigabo n'imigambi, ni ishyaka rimaze kugira uburambe, dore ko hashize imyaka igera kuri 9 rishinzwe. Hari ku itariki 28 Mutarama mwaka 2013, ubwo abasore b'intarumikwa n'abagabo n'abagore bahuriye mu mujyi wa Paris ni mu Bufaransa, bagatangiza bakavuga ko batangije ku mugaragaro ishyaka rya politiki rishya mu Rwanda bise ishyaka ishema ry'u Rwanda. Mu nyandiko itangiza iryo shyaka hagaragaramo ibyo bifuzaga babonaga bitagenda ndetse byatumye bahaguruka. Muri bimwe muri byo nuko agatsiko kari ku butegetsi kwikubiye ibyiza by'igihugu byose kakakubiza hirya abandi banyarwanda, ugasanga mu by'ukuri u Rwanda rwubakiye ku butegetsi buvangura abenegihugu ku bijyanye n'ibyiza by'igihugu. Hanyuma rero ishyaka ishema ry'u Rwanda kandi icyo gihe ni narwo ryiyemeje ko muri gahunda zaryo zo guhindura ubutegetsi mu Rwanda zibona inzira ikwiye ari inzira y'amahoro, inzira inyuze mu mahoro, ntibirengagije yuko hari n'uburyo bushobora gukoreshwa mu buryo guhindura ubutegetsi, ariko bifuje ko basanze muri analise zabo basanze uburyo bwiza bwo kugira ngo habeho impinduka itazagira ingaruka mbi ari uburyo bwo guhindura ubutegetsi banyuze mu mahoro, ni ukuvuga hakoreshejwe inzira z'amatora, cyane cyane ko ari inzira abategetsi baba bishyiriyeho ubutegetsi bwo kubashaka. Ni muri urwo rwego rero kuko hagiye habaho ibikorwa bitandukanye byo gushishikariza abantu inzira y'amahoro, gushishikariza abantu kwitabira ibikorwa by'amatora, ndetse hariho igikorwa cyo kugerageza kujya mu matora mu mwaka 2016 2017, iyo gahunda nayo ikaba igikomeje. Muri aka kanya rero ndagira ngo mpe ijambo Madame Claire Kasinge atubwire impamvu ki babona mu by'ukuri nk'ishyaka ishema ry'u Rwanda tubona byanze bikunze inzira y'amatora ari inzira
ya ngombwa inzira abantu batagomba kwirengagiza na cyane cyane nyine ko turi kwitegura amatora yo mwaka 2024. Madame Claire Kasinge ijambo ni ryawe. Urakoze bwana Chaste Gahunde. Twebwe abatarifana mu biganiro byacu byinshi byakomeje kuba gukurikirana ndetse no mu byo twagiranye n'izindi shuti mu rwego rw'ubufatanye hagati y'amashyaka ya opposition twagombye gutsimbarara ku nzira y'amahoro nk'uko mubizi mu gifaransa baravuga ngo le fait justifie les moyens. Twumva ko inzira y'amahoro ari bwo buryo bwonyine ibintu twatera imbere nk'abanyagihugu tukava kuri ku murongo wo guhora dushyamiranye tukagera ku murongo wo koroherana binyuze mu mahoro. Inzira ishobora kuba ndende ariko ni inzira iri sur. Twebwe rero tuzayitsimbararaho igihe cyose ibyo bitazaba bishoboka tuzaba turi mu kibuga turwanirira ko ibyo bintu byashoboka. Inzira y'amahoro kuri twebwe nyine ni inzira y'ibintu binyuze mu bishyikirano mu biganiro ariko bikarangirira mu matora aho buri wese ahabwa uburyo bwo kugira ngo abe yatanga ibitekerezo bye hanyuma abaturage bakicara bagatekereza bagahitamo uwo ibitekerezo bumva byabayobora. Abasigaye nabo bakaba bagira uruhare rwabo mu gukomeza kubaka igihugu ariko nabo nyine barwanishaga kugira ngo ibitekerezo byabo nabo gukurikiraho bishobore kuba byahabwa amahirwe n'abaturage. Ibyo rero bikaba byakorwa mu buryo nk'uko mu bihugu bya demokarasi bigenda bituma abanyagihugu bose n'ubwo bwose umuntu ibitekerezo byawe bitari byo biri kuyobora igihugu icyo gihe ariko nawe ugakora iyo bwabaga ukagerageza wenda kwiyamiriyora aho bitagenze neza ukagerageza no gukomeza kumvisha abaturage aho uhagaze kugira ngo ubukurikiraho nawe uzagira ayo mahirwe ariko bitavuze ko icyo gihe uba nawe uhejwe aho gukomeza mu by'ukuri kugira uruhare mu myubakire y'igihugu mu bigendekere myiza kugira ijisho ku byo abari ku butegetsi bakoze ukabashyiraho igitutu kugira ngo bajye bakora kandi bashyire mu bikorwa ibyo bemereye abaturage. Iyo mekanizmi imaze kwiyensara mu gihugu ubutegetsi buba bugiye mu by'ukuri mu maboko y'abaturage. Abategetsi bari ku abayobozi bari ku butegetsi baba bazi ko bari mu kintu kimeze nk'irushanwa byo kugira ngo biyereke abaturage bereke ko ari bo beza bityo bagakora ibintu mu buryo bwo kugira ngo bakemure ibibazo by'abaturage nshobora kubibwa wenda bikundishe ku baturage mu buryo bwo kubaha ibyo bakeneye no kubayobora neza babateza imbere byaba mu bukungu bwabo cyangwa se bagerageza nyine kubakemurira ibibazo mu buryo bwose bushoboka kugira ngo bereke abaturage ko bari kubakorera hanyuma abaturage nabo nibiyumva muri ibyo mikorere cyangwa bikabashimisha bazongere babaha icyizere gutaha babatore. Ni gutyo ubutegetsi bukorera abaturage bwubakwa. Ubutegetsi rero bukorera abaturage ntibushobora kubakwa mu bintu bivuye mu masasu mu mbunda mu gitugu kuko n'ubundi nibumara kugeraho ntabwo buzigera bukorera abaturage kuko abaturage ntabwo aribo babushyizeho ahubwo habayeho igitugu kwindi igitugu cyakoreshejwe ni nacyo gitugu kizakomeza kuyobora nk'uko turi kubibona ubu ngubu. Murakoze. Nibyo, urakoze cyane Madame Claire Kasinge. Ndetse mu bihugu bimwe na bimwe tujya tubona nyine abari muri opposition nabo batanga ibitekerezo ndetse bakerekana ndetse bakamera nk'abari ku nk'abari gukosora abari ku butegetsi. Ndagira ngo Venant Nkurunziza n'abagira icyo agira icyo yongeraho cyane cyane agaruka kuri icyo kintu cy'uruhare rwa opposition cyangwa se abantu bitegura kujya ku butegetsi ariko mu by'ukuri ubutegetsi hari ishyaka riri ku butegetsi n'uburyo ki ibyo bintu bikora na byombi ndetse bikaba byafasha kugirira inyungu umuturage. Urakoze cyane Chaste Gahunde. Abanyarwanda baravuga bati umwana apfira mu iterura. Burya inzira ushyize imbere ni nazo mu by'ukuri zitwereka iherezo ryazo, nizo zitwereka icyerekezo cyawe. Niyo mpamvu twebwe tubona ko dukurikije amateka y'igihugu cyacu
gushyira inzira zindi imbere zitari z'amahoro harimo ikibazo gikomeye kuko bishobora amaherezo gukomeza gukurura serikerevisiye y'ibibazo turimo aho kugira ngo bikemuke mu gihe nibura gishyize kera mu duhereye ubu ugasanga ahubwo ni ibizahoraho abantu bahora babibona gutyo niyo mpamvu rero nk'uko umbanjirije Presidente w'ishyaka Ishema bivuze inzira y'amahoro niyo yonyine twebwe tubona ko ari abari ku butegetsi ari abari muri opozisiyo baramutse babyumvishije bagashyira hamwe bagakorana mu cyerekezo mu by'ukuri cyo kugira ngo barebe idirishya iyo nzira ishobokamo babariho bose berekeza abo bari bo hose bashyira imbaraga zabo aho rero ni ishyaka Ishema ryatekereje ndetse rirasesengura rireba kure abatari pfana baravuga bati twebwe idirishya ryonyine dufite twemererwa n'amategeko yaba y'igihugu ndetse n'amategeko mpuzamahanga kuko nk'uko mubizi yo abantu bugarijwe nk'uko kwacu hari abavuga bati nta yindi nzira ni ukwerekeza mu buryo bwo kurwanya aba bantu n'intwaro ariko burya hari resistance à l'oppression ubwo ni uburenganzira busumba ubundi iyo wugarijwe ibyo rero ni iby'ishyaka Ishema ryahisemo kuresista kandi mu buryo bw'amahoro bwo kuvuga ati ntabwo dushobora kubyemera bantu muri ku butegetsi mu byumve ubu ni uburenganzira bwa bene igihugu mutureke tujye mu gihugu cyacu ntabwo ari igihugu vurema dufitemo turi situaye de second class ntabwo turi second class turi abene igihugu kavukire iriya ni gakondo yacu ubwo rero ni uburenganzira bwacu bwuzuye ku nshuro ya mbere murabizi mwese ko batwangiye kwinjira mu gihugu cyacu ubu rero kwiyi inshuro turimo turavuga tuti ntabwo twabyemera ntabwo dushobora kubyemera n'ubundi iherezo tugomba kuza kandi tugakoresha bwa burenganzira bwacu twemererwa n'itegeko nshinga aho mubyumve neza ndetse n'andi mategeko ubwo rero waruvuze uti ari abari ku butegetsi ari natwe yego komeza ari n'abari muri opozisiyo mu by'ukuri ni iki twakora mu rwego rwo gusohoza ubutumwa bwa rubanda rubandigoka muri iki gihe mu by'ukuri ni ugushyira hamwe kugira ngo tugire icyo dukorera iyo rubandigoka kandi mu buryo buyiha icyizere mu gihe kizaza iyo nzira rero ishyaka Ishema ryahisemo ni inzira y'amahoro yubakiye ku matora yo kubwira rubanda uburenganzira bwayo kugira ngo inabukoreshe nyine mu gihe kiri ngombwa kugira ngo ibe yakwigobotora agatsiko kayugarishe ariko by'umwihariko n'agatsiko gashobora koko kumva ko karimo karengera kakaba nako kahitamo kugira ibyo karengera cyane cyane inyungu zako kuko nako birakareba ntabwo ari byiza ko rubanda igomba guhaguruka nk'uko bigenda henshi ugasanga abo banyagitugu bari barigize akaraha kajya he bahuye n'akaga gakomeye ni byiza ko nabo rero bashyira ubwenge ku gihe noneho twese nk'abanyarwanda tukaba twatsinda tukiyubakira igihugu cyacu mu mahoro murakoze urakoze cyane Vena kubisobanura neza Madamu Nadine hari abantu abo tukunze kubona bakora commentaire muri politiki bakunze kwibaza ibibazo byinshi ndetse hari naho bagira bati ukabona bafite ikintu cyo kingingimira bakavuga bati ese ubundi amatora muyagiyemo ntimuyatinde ese muyagiyemo ntibabemerere kuyajyamo nk'uko nyine byabayeho mbere ntibatwemerere kuyajyamo cyangwa se bati nimuyajyamo bakayiba ibyo ni ibibazo abantu bakunze kwibaza bati byagenda bite mwiteguye kubikora mute mu magambo makeya abantu bafite ikibazo nk'icyo ngicyo wabasobanurira iki Madamu Presidente Shase Gahunda urakoze icyo ni ikibazo cyiza ikintu cy'ingenzi abantu bagombye kubanza gutekerezaho ni ubwo burenganzira bwo kuba abantu bashyirwa kwishyira hamwe bakiyorganiza politikoma bakajya mu matora ibyo ni nk'uko Vena bivuze ni uburenganzira duhabwa nk'abene igihugu n'itegeko nshinga turabyemerewe ni kimwe muri ibyo bintu iki cya mbere turwanira ko uburenganzira bw'abanyarwanda bwubahirizwa
k'uburenganzira bw'abanyarwanda budakandamizwa cyangwa butibwa ngo hitwaje intwaro n'izindi excuses zose zidasobanutse ngo z'amateka ngo yagenze nabi n'ibikintu biki ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu ushobora kwaka abanyarwanda aho niho duhagaze turagomye gutsimbarara kuri ubwo burenganzira niba duhe uburenganzira bwacu ntabwo niba tureke nta nubwo aribo baduha niba dusubiza uburenganzira bwacu bashaka kwikubira icyo ni cyo kintu cya mbere cyo kuvuga kuti twebwe amatora tuyatsimbaraye tuzayagomeza tuyajyeho ariko ntabwo ari twebwe gusa n'abandi bose abanyarwanda bose ntibakomeze gutekereza ko ubutegetsi ari umwihariko wa bamwe cyangwa ubutegetsi buva mu mbunda ubutegetsi buva mu kwikanyiza ubutegetsi buva mu kwica benshi cyangwa bake bashoboka ubutegetsi buva mu bushake bw'abaturage bwo kwihitiramo abantu baboyeboye iyo d'abord niyo principe twebwe nk'abatari fana duhagazeho kandi dutsimbaraheho dukomeza kubwira abanyarwanda ke igihe cyose ibyo bintu bitazaba byubahirijwe nta butegetsi bwiza tuzagira nta terambere mu nka sosiyete tuzagira nta tuza abanyarwanda bazahora tuzahorana bamwe bari hanze abandi bari mu gihugu ugasanga abari hanze n'abari mu gihugu barahora barebana y'ingwe kandi bagatuma igihugu kitajya imbere ahubwo kigahora kiri mu bibazo byo gushaka kugira ngo abantu bahangane cyangwa birwaneho bikize abandi hakoreshejwe imwaye zitari demokratike imwaye z'ubugizi bwa nabi zo guharabikana zo kubeshya n'ibindi ibyo rero nicyo kintu cya mbere twebwe nk'abatari fana tukomeje gusimbararaho tuvuga tuti ni ngombwa ke espace politique ifunguka abanyarwanda bose bakayijyamo icyo niyo message ya mbere twebwe tuvuze tuti tugiye mu matora niyo message ya mbere kuba rero abanyarwanda kuba iyo niyo message abari ku butegetsi badashaka kuyumva bitwaje ibintu motifu zose zitageze ahantu zivuga ariko mu by'ukuri ari ugushaka kwikubira ubutegetsi ibyo nicyo kintu cya mbere tudashaka kumva kuba batwiba amatora kuba uko byagenda kose ariko haba hagaragaye ko hari ubushake udovertir politike niyo w'ibyo amatora abaturage barabimenya kandi barabikubaza ejo bazakubaza ati w'ibyo amatora uri no gutegeka nabi iyo nivo yo kwiba amatora deja FPR nayo ntiri capable yo kuyigeraho irayiba ariko iyiba nyine iyo iriyo yonyine iri mu kibuga nta nubwo ishobora kujya mu kibuga yonyine twebwe rero turashaka kugera kuri nivo y'uko batureka natwe nk'abanyarwanda bagafungura espace politique abantu bagatanga ibitekerezo byabo kugira ngo tuzashobore kubaka igihugu ibitekerezo binyuranye by'abanyagihugu bifite tere atari ibitekerezo by'abantu bamwe gusa kuko ibitekerezo by'abantu bamwe tumaze imyaka 30 dutegekwa n'ibitekerezo by'abantu bamwe babujije abandi gutekereza no kuvuga murabona ahantu tugeze mu bibazo bikomeye cyane ibibazo by'ubukungu bitoroshye ibibazo by'ububanyi n'amahanga bitoroshye ni ibibazo by'imibereho by'uburezi bitoroshye igihugu kigeze ahantu hakomeye cyane kubera ko ari kiyobowe n'ibitekerezo by'abantu bamwe bafunze espace politique umutwe umwe wariwo utekereza iyindi mitwe barayibujije gutekereza icyo kintu rero niyo ntambara ya mbere tugomba kurwana ni nayo ntambara ya mbere twiteguye kuzatsinda bidatinze murakoze urakoze cyane muri ubu ndimo ndumva ibintu bikomeye ndumva ibintu ari byo Vena yavuze bya resistance à l'oppression guhangana n'akarengane ndetse aravuga ati haba mu mutego nshinga ndetse haba no mu masezerano mpuzamahanga iryo ni ihame umuntu wese yemerewe kuba yahaguruka agahangana n'umutsikamiye icyo ni kimwe ikindi nkumva amatora koko mutsimbarayeho nk'abantu bo mu ishyaka ishema ikindi ariko nacyo gikunze kuvugwa ni ikijyanye na revolisiyo ya rubanda ko muvuga muti amatora mu by'ukuri n'imbaraga z'abaturage ziba zishyizeho ubutegetsi ariko hari na revolisiyo nyamara ya rubanda nayo kandi ishobora guhindura ubutegetsi madamu perezidante cyangwa se na Venant Nkurunziza wenda araza kukunganira nyuma mubihuza mute amatora na revolisiyo ya rubanda kuko byombi bishobora kugira aho bihurira bikagira n'aho bitandukanira cyangwa bikaba byatanga umusaruro umwe mubisobanura mute madamu perezidante urakoze kuri icyo kintu revolisiyo ya rubanda iba nyine kuko rubanda runaniwe rubanda rwafungiranwe rwabuze aho runyuze ibitekerezo byacu
rukagira rukakomeza gukandamizwa rudashobora no kuvuga ibibabaje bakegeraho bakarakara bakavuga bati ibi ngibi turabirambiwe bagahaguruka bagahirika ubutegetsi kandi abanyarwanda bahagurutse icyarimwe bagahaguruka ari benshi ntabwo ubutegetsi ntibwamaraho amasaha abiri birara birangiye ibyo bintu abanyarwanda ni umunsi bageze kuri iyo nivo niko bizagenda noneho aho amatora ahurira ashobora ahurira na revolution ni uko amatora nyine ni cya kibugu h'abaturage kugira ngo biexprime bavuge ibyo bashaka cyangwa se nawe ukaboneraho abari ku butegetsi nabo bakaboneraho uburyo bwo kwironovera bakavuga bati nimuduha icyizere tuzakora ibi ariko ntubivuga wenyine kuko iyo ubivuze wenyine rero uri mu kibuga ntabwo ubuhaye amahitamo abaturage ntabwo ubwiye abaturage ngo nabo baba abatekereza ukundi nabo babivuga ukundi icyo gihe uba ubafunze umunwa ubafunze umunwa ubabazirika n'amaboko ukababwira ibyo ushaka bo bakakumva ariko bo ntabwo wabonye amahirwe kugira ngo wumve ibyo bashobora kukubwira kandi byanze bikunze bifite akamaro kuko nibo bababaye noneho iyo amatora abaye iyo revolution ntabwo iba kuko abaturage baba babonye igihe cyo kuvuga icyo batekereza bakiexprime kandi ikindi nanone niyo wenda ibyo bashaka kuvuga atari byo biyoboye igihugu haba hari icyizere ko mu myaka ibiri iri imbere itatu ine itanu iri imbere abo bashobora kugira uruhande bakiyoruganiza nabo bakazongera bakagenda bafite icyizere cy'uko ejo ibitekerezo byabo nibagerageza kubyumvisha abaturage ibyo bintu bishobora bizayobora igihugu cyangwa se no muri opozisiyo aho bari bakaba bakomeza kubivuga bavuga ibitagenda kugira ngo niba abari ko ku butegetsi babishoboye babikore cyangwa se niba batabishoboye ubutaha nabo bakazahabwa amahirwe yo kubikora ibyo rero bituma habaho ikintu kimeze nko kugabanya navuga presiyo iba iri mu baturage kugabanya ingingimira cyangwa kugabanya uburakari bw'abaturage kujera uburakari bw'abaturage ugwavuti niba ibyanyu bitagenze neza ubutaha mu myaka itari mwiyoruganize ubutaha mu myaka itari mike namwe muzajya muzashobora muzongera mutanta amahirwe yabo ariko iyo ubimye amahirwe yabo imyaka 30 igashira umuntu akaba adashobora kuvuga ibyo atekereza yabivuga ukamujyana muri gereza ngo ni ingengabitekerezo za jenoside ngo ibiki n'ibiki ibyo bintu ntabwo bashobora kubyihanganira igihe kirekire ibyo ntabwo generasiyo zishyashya dushobora gukomeza kwihanganira ibyo bintu byo gukomeza kuduheza mu nguni batwitirira ibintu bitabayeho kandi tuzi neza ko nabo bakoze ibintu by'indengakamere kuko ntabwo abantu ari ibicucu ntabwo abantu bashobora kwemera gutyo gukomeza kudukandamiza rero no kutwima espace politique ni nko kudushyira mu mayira abiri tubimye demokarasi inzira isigaye ni revolution revolution rero wenda ibaye ni ikintu cyiza ariko revolution nayo ishobora iyobowe nabi ishobora gusubiza nanone igihugu mu kajagari amatora rero twe uko tubibona ni ikintu cy'ingenzi gifasha abanyagihugu kuba bakireya espace ya buri wese aho buri wese ashobora gutanga ibitekerezo bye kandi bikubaka igihugu bitaba biri muri icyo gihe akaba afite espoir yuko ibyo avuze bizubaka igihugu wenda ejo cyangwa ejo bundi aho ngaho niho mbonera akamaro gakomeye ka espace politique iyo espace politique nyine idahari amaherezo byanze bikunze ni revolution y'abanyagihugu murakoze ndagira ngo Venant nawe hari icyo wakongeraho nibyo koko icyo nongeraho kandi ndashimira umbanjirije kuko wabisobanuye neza ariko mu magambo make revolution byumvikane neza ni ingaruka z'imiyoborere mibi ni ingaruka z'akarengane kababa bafite ubutegetsi revolution ishobora kuba evite kubera ko abari ku butegetsi bakoreye rubanda ni ukuvuga ni magambo nk'uba bari ku butegetsi turabizi ni RPF inkotanyi ibyo zikora uyu munsi ntabwo ari ibintu dushakisha ngo tuvuge ngo turi muri resistance gusa urugero niba nshobora guhita ndondora ntahiriwe njya kure nkavuga ati icyuma arafunze karasira arafunze rashida arafunze mushayida arafunze idamange arafunze bafunze bazira iki kuvuga gusa ngo nimuduhe uburenganzira
zirabwacu mwikwica abantu mwirigisa abantu abo nabo nivugi hari abandi benshi barigishijwe tutazi irengero ryabo nabo narondora ntiriwe ntekereza kuko bamaze kuba benshi sibyo ibyo rero nibyo twita karengane kandi akarengane niko kabyara revolution iyo abantu bamaze kubona ko akarengane karenze imbibi mu byukuri amazi yarenze inkombe nibwo bavuga bati ntabwo twategereza burya nta kintu ubu butegetsi buduhishiye kindi nimuhaguruke duhindura ubu butegetsi ibyo rongera ngo niho tugeze ariko cyane cyane uravuga uti none se amatora ahurira hehe na revolution mu byukuri ikintu cya mbere kibihuza nuko zose ari inzira zishobora gutuma ibintu bihinduka ariko noneho igikomeye cyane nuko amatora iyo abayoboye abafite ubutegetsi cyangwa agatsiko nka kureya mu Rwanda bimeze kinangiye iyi nzira nayo kakayifunga kuko niyo nzira tuyita kadirishya mu byukuri dusigaranye kuko inzugi zose zarafunzwe iyo nako gafunzwe cyangwa kagakorwamo amakosa mu byukuri ni inzira nziza ya revolution nukuvuga nimba abantu bangiwe kujya mu matora uko bikwiye nti bakinishe iyo nzira yari isigaye kugira ngo ibintu bibe byahinduka babashe guhumeka iyo bibwe amajwi yabo batuye bageze ku iyo nivo kuko nko mu Rwanda urabizi ko umukino wo kwiba mu byukuri bawugize nkaho niyo nzira yabo yo kuba babona ubutegetsi kandi nanone bakibeshya ko ari amatora abanyarwanda rero barenganye bakwiye kuvuga bati ese ko twibwe rimwe tukibwa kabiri kandi tuzi uwo twatoye twakora iki naho ngaho bihurira niba mugeze mu matora mu byukuri mugasanga muribwe ni koze ni elema nshyashya mu byukuri yo kudefanda yo kuvuga muti ntabwo twemera kwibwa ntabwo twemera no gutegekwa n'abatwibye ubutegetsi mugomba kubihagararaho abenegihugu bakavuga bati iki gihugu nta hantu kirimo kigana ibintu bagahaguruka bakabihindura ntekereza nkizimbye mu magambo naho ngaho habiri byaba bihurira cyane donc kuba byose biganisha ku guhindura ubutegetsi kuba kimwe cyaba ingaruka y'ikindi donc amatora akozwe nabi yibwe ahutaza abenegihugu babiteye imboni bashobora kuvuga bati duhaguruke turwanye iki kintu kuko kimaze kuba icyorezo kibi cyo kugera ku butegetsi abantu batwibye nk'abenegihugu ubundi ikindi gikomeye haba harimo gusuzugura abenegihugu babafata nkaho ijambo ryabo ntacyo rivuze kuvuga ngo twatoye ariko ibyo abantu batoye barabiciye dorutsinze kandi babizi neza ko atari we bagomba guhaguruka bakabidefanda bakavuga bati uwo twatoye tugomba kumubona kwiriya ntebe tugomba kumubona mu baduhagarariye tugomba kumubona mu bayoboye akarere tugomba kumubona mu bayoboye mu ntumwa za rubanda donc ntabwo mu byukuri agatsiko kagwiye kubagenera abandi bantu bashasha bataziho baturutse hagomba kuboneka abantu abaturage baba bitoreye ndumva ari isano rya bugufi murakoze bifitanye urakoze cyane Venant none rero reka mbabaze tugenda tunagana ku musozo twarabibonye aho revolution yose zagiye ziba aho ubutegetsi abaturage bagiye babwisubiza cyangwa se abari mu karengane aho bagiye baharanira kwisubiza uburenganzira bwabo twarabibonye muri Amerika abirabura batsikamiye igihe kirekire n'abazungu twarabibonye muri Afurika y'Epfo aho abirabura batsikamiwe n'abazungu muri politiki yitwa apartheid ndetse muri iki gihe muziko hari benshi babona politiki ya FPR nayo yari nka apartheid ikorerwa bamwe mu banyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu twarabibonye aho mu Buhindi Gandhi umugabo witwa Gandhi yagize acyagahagurutsa rubanda kugira ngo bange ubukoroni bw'Abongereza n'ingoma y'Abongereza yabakoreraga ikigaragara muri ibi byose nuko buri revolution cyangwa guhaguruka kw'abaturage bigira umurideri bigira abarideri none nkabagira ngo mbabaze madame Nadine Claire madame monsieur Venant Nkurunziza ese mundi mugiye guhaguruka muzajya mu Rwanda muri buze we kugira icyo mubitubwiraho wenda ese murabona rimwe barideri aba yoboke bishaka ishema nitwe bari deri biri ya revolution nitwe tuzajya imbere y'abanyarwanda tukavuga tukidore niba FPR yanze ko twinjira mu matora cyangwa nishatse kutwiba
ese nimwe bari deri abanyarwanda bakeneye kugira ngo babashe kwigobotora ingoma ya FPR madamu Nadine Claire urakoze chasse gahunde urabona imyaka twebwe tumaze imyaka 9 nta kintu tutabonye batubujije uburenganzira bwo kujya kwinjira mu matora ntabwo ari twebwe gusa hari n'abandi bagerageze kuyajyamo bakabakorera ibyamfurame twakwibuka Diane Rwigara twakwibuka Madame Victoire Ingabire twakwibuka ababanjirije bose mu matora yose abanyarwanda bakomeje kushaka kujya mu matora ikivuga ngo ni resistance nkuko Vene yabivuze ari oppression no murashaka kutubuza uburenganzira bwa FPR ikangikanangira ikabuza abantu kujya mu matora hashize imyaka 30 buri matora yose bakora ibintu bimwe babuza ababuza abandi banyagihugu kwiyamamaza ibyo rero birerekana nyine ko bari gushaka kwiharira kubuza abanyarwanda uburenganzira bwabo kuba umuntu ari muri ide rero ni ukuvuga ngo twebwe turiteguye ko tuzakomeza guharanira ubwo burenganzira inkotanyi zishaka kutubuza ubwo burenganzira zishaka kudutwara zitwa ko ari bo bonyine bari bafite babajya mu kibuga ari bo bonyine bashoboye kandi bigaragara ko ikihugu kiri kugenda kijya mu bibazo bikomeye kigenda ibibazo bigenda bigira ingaruka ziremereye ku munyarwanda uko imyaka igenda ishira ubu ride rero ni ukuvuga ngo twebwe turabona aho turi kujya turi kubona imbere turi kubona byanze bikunze ahantu tugomba kujya kandi tuzahajya uko bizagenda kose nkuko wabitubwiye mu mateka y'abanyagihugu bamwe bo muri Afrika Dusit abirabura bo muri Amerika abaga ndetse n'ahandi hose dushobora kuvuga hari ibihugu bitandukanye byagiye bibamo ugushaka nyine kw'abaturage twebwe turahagaze gutya ntago twigeze tuvuga turabiretse cyangwa ducisha intege kuko bitavuze ko batagerageje kuducisha intege mu bishoboka byose bikanga ariko dukomeje kubihagararaho tuvuga tuti ibi nibyo bigomba kujya imbere abaturage barabibona kandi ntago buri munsi ntibahwema kubona ko hari ibintu byo gushaka kwikanyiza hari ibintu byo gushaka kwigira banyiri igihugu ejo navugaga ubwami igihugu kiri kugenda kiba ubwami aho kugira ngo kibe republika ni ikintu republic ni ikintu cya rubanda ni ikintu cy'abantu bose kiri kugenda kiba ikintu cy'umuntu umwe cyangwa cy'abantu bamwe abandi inyungu zabo zigafatwa nkaho nta shingiro mfite bigafatwa nkaho ari nkuko binavuga ari abaturage nyine ari abagererwa iyo ufashwe nk'umugererwa mu gihugu cyawe ibyo bintu ni ibintu bidashobora kujya imbere twebwe rero nk'abarida nyine nitwe tubihagazeho tugatuti no ntago tuzemera kuba abagererwa mu gihugu cyacu igihugu twese tugifiteho uburenganzira bunganya ni mutegeke ariko mwe n'abandi espace yo kuvuga ibyo bashaka mubahe n'amahirwe yo kugira ngo bakine mu mupira niba FPR imaze imyaka 30 buri gihe yiba icanga ikubita n'abaturage noneho mwibaze na za ngufu zose ibayashyize mu kujya kwiba abandi mu gushishikesha abandi mu gufunga abandi mu guhohotera abandi izo ngufu zose aho kugira ngo zijye muri ibyo byo kuzamura imibereho myiza y'abaturage ahubwo zijya muri direction yo gufisira abaturage ibyo bintu bigomba gucika ibyo twe nk'abantu babari tubihagazeho ntabwo tuzabivaho nk'uko bagandi babihagazeho nk'uko ba Martin Luther King babihagazeho bagakubitwa bagateshwa agaciro bagatukwa bagakora ibyo bakorerwa ba Malcolm X bande bose abafunzwe imyaka n'imyaka bafungwa bazira icyo batekereza bakagihagararaho kandi abaturage bakabona ko ibyo bakabona ko abantu bari kubitangira bakabona ko ibi biri kubagirirwaho ingaruka ari nabyo abarideri babo bemeye umurideri ni umuntu wemera gupfira ide akemera guhagara kwihagararaho kuko azi ko ari muri just kuko azi ko abona ko ari inzira kandi abaturage banabo bakabibona aho ngaho rero niho bivuga ngo turajya imbere dukomeje kuvuga ibyo dutekereza dukomeje kuresista tukandi abatuzi neza ko ibyo dukora ari ibyo tuvuga abaturage babyumva babibona cyane cyane ko aribo bigiraho ingaruka iyo ibintu bigenda nabi nibo ba mbere bagirirwaho ingaruka nibo ba mbere babura ibyo kurya nibo ba mbere
babona babura amafaranga yo kurihira abana babo amashuri nibo ba mbere bagira ibyo bibazo kurusha cyane cyane bo baratwumva baratwumva ariko wenda ntago bafite ingufu cyangwa se impano yo kuba bajya imbere ngo bahagarare nabo twe dukomeza kubahagararira aho bo batari umunsi umwe tuzi neza kandi turabyizeye ko bo baturi inyuma icyo nicyo cyitwa umurida urakoze urakoze cyane madamu Nadine hanyuma rero Vena hari akabazo nyine k'amatsiko ese ubundi nyine ndaho aho ndabaza nka babandi bavuga bati dore amatora bashobora kuyiba dore mwangiwe kujya mu matora igiki niki ese ubundi noneho turamutse tuvuze ngo ntitukigiye mu matora ese ubundi tuvuze ngo noneho turabiretse ntituzongera guharanira uburenganzira bwacu ese ubundi twaba duhimiye nde Vena inkuru nziza urakoze cyane Chaste Gahunde kandi ndashimira na Nadine umaze kubisobanura neza mu byukuri avuga ati turaba rideri barubandigoka kandi rubandigoka iratuzi cyo nongeraho nuko mu byukuri muri dera abonekaho rukomeye kandi iyo ahageze nyine rubandi bibona ko ntakindi ari marwanda uretse inyungu rusange z'abene igihugu bose na rubandi gokirimo none uravuga ute se ubundi tuvuze tuti ntabwo tujya muri ayo matora duhagaritse kurwanira ubwo burenganzira bwacu twaba duhimye nde ikibazo cyiza cyane mu by'ukuri icya mbere ni uko tuba twihimye kuko twebwe tubabwira ibi twebwe tuvuga tuti turaba rideri ubwacu turi rubandi goka turagotse turagowe kubona biriya biratubabaza bigatuma turara tudasinziriye bigatuma mu by'ukuri tuvuga tuti turahagurutse tugiye guhangana n'agatsiko tukabwira ibyo kagomba kureka kugira ngo abene igihugu babashe guhumeka ibyo byarabaye itariki ya 23 ukwezi kwa 11 mu 2016 ubaza imyaka iciyemo wayumva ni imyaka myinshi nta kintu kahinduye ntibyarangiriye aho urabyibuka bamaze kuduhagarika kwerekeza muri gakondo yacu umukuru w'igihugu Perezida Kagame yarivugiye ati ibyo bintu ntabizi niba koko bafite gahunda nibaze n'uburenganzira bwabo cyo kive direke n'uburenganzira bwacu nawe arabizi bakina mu by'ukuri mu kinyoma nibwo twavuze tuti reka tugende koko wasanga harereri yabaye nuko turongera duhambira ibikapu byacu turavuga tuti ni uburenganzira bwacu kuko ni mureke tugenda hari ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa mbere 2017 ariko nk'uko abanyarwanda babikurikiye si ibintu bishya barongeye batubuza kwinjira mu gihugu cyacu ku nshuro ya kabiri twaba duhimye nde rero twaba twihimye kuko ntabwo tuzegera dutezuka nibyo nahereyeho ubu ni uburenganzira bwacu bw'ibanze budakorwaho kuko ubundi bwose bwabaye bafuwe bwaratwawe nta burenganzira tugifite uretse ubu bwo kuvuga tuti ntituzava ku izina donko ubiretse ni logique waba mu by'ukuri uvuze uti ni munyice mumfunge mburirwe irengero nicishwe inzara nkorera agatsiko ndihe imisoro itajya ingarukira nibyo ngibyo waba usinyiye ibyo ntituzegera rero tubisinyira twebwe nk'abarideri b'ishyaka ishema kandi mu by'ukuri ishema turwanira rikaba ari ishema ry'u Rwanda rikaba ari ishema ry'abanyarwanda ntabwo rero tuzegera twemera ntekereza ko nawe nyine ukibajije kugira ngo uvuge uti ni mu gitsimbarareho mwumvisha abantu ko niyo byagenda gute bidashoboka ndaguha urugero rw'abarideri wabanjije kubaza mugenzi wanjye ntabwo byaboroheye hari abagira ngo abo barideri baravutse bihita biba gutya gusa umwanya nk'uwo guhumba nk'uwo guhumbya bakuraho ubutegetsi bwa gikoronize bwa gihake bwa gashaka buhake bwabaga bubabongamiye oya umwe muri abo barideri yaravuze ati niyo waba uri mugerageza kurwanya ako karengane
ukabona baragukumiriye inzira zose uzagerageze ushaka akantu gatoya gasigaye ugacemo. We yavugaga nk'idirishya nibura kuba yaricamo akagaruka kugumya kubabwira we yari gana. Mandela nawe nuko byagenze imyaka yibabayeho ntabwo ubu myibuka neza ariko ni imyaka myinshi cyane ntaho rwose ihuriye n'imyaka 30 inkotanyi zimaze zikurunga rubanda ziyihutaza ntaho ihuriye ugereranije ariko igihe cyarageze aravuga ati nanjye ngomba guhaguruka mu by'ukuri nkabwira aba bantu ko igihe kigeze aravuga ati ibyo batubujije nibyo njyewe ngiye gukora kuko ni uburenganzira bwacu turi mu murongo rero umwe mu by'ukuri uburenganzira ubwambuwe ureba aho ka kadirishya gasigaye aho kugira ngo uvuge uti ndabusezeye bye bye nge ngiye kwicara ntegereze urupfu rwanjye yenda abandi nta bandi bazaza icyo gihe nibugiye kuko niwe wo gusiga uwo murage kuko nibwo wahaguruka muri ibi bintu tuba turimo ukaba n'amaraso yawe wayamena urugero rwiza hari abazagukurikira abagore dushobora na rimwe gusinyira ko twibagiwe inzira iyo ariyo yose yaba inzira y'amatora yaba inzira ya revolusiyo yaba inzira y'amahoro ituganisha mu by'ukuri ku mpinduka ntitwabisinyira kuko twaba dusinyiye akarengane mu gihugu cyacu gahoraho kuko FPR ntimutegereze na rimwe kwizibwiriza icyo nicyo twe twavumbuye ariko akadirishya dusigaranye n'aya matora niyo mpamvu tugomba kuyerekezaho ingaruka zayo ntabwo twebwe tuzizi zizagenwa na RPF niba inyinangiye ikagumya guhutaza abarideyi ba rubanda rubanda ibibibona niba yinangiye ikagumya kwiba amajwi ya rubanda rubanda ibibibona niba yinangiye igakomeza aka karengane kose usibye n'ubu burenganzira dusigaranye bwa resistance à l'oppression nabwo n'ubundi ntabwo bivuga ko iherezo rubanda itazavudukana kano gatsiko kandi gahindura ibintu ndongo jewe mporangira inama RPF ko mu by'ukuri ramutirebye kure yagira ikikora mbere y'uko amazi arenga inkombe kuko ntabwo izaba ikibashije kubyikuramo kandi ibyo yabashije gukora byari mu nyungu zayo bwite nabyo izabihomba byaba byiza rivuze iti mu rwego rwo kurengereza inyungu zacu twagezeho reka dushake uburyo tworoshye ibintu koko dusubiza bene igihugu uburenganzira bwabo tugire ibintu tuganiraho tugire impungenge dufite tuzibabwire kuko nabene igihugu nkatwe kandi zirumvikana niba bavuga bati aba bantu barashaka kudutwara ubutegetsi bwose bo barabufite none niba baridinga ibiganiro niba baridinga inzira nziza bumva bahitamo sino niba nta nzira babona ni uko ari ibigwari none rero ubugwari bwabo buzaboneka ruko bambuye ubutegetsi urakoze Chaste Gahunde murakoze cyane murabisobanura neza nibyo koko ntabwo dushobora kuzibukira ntabwo iyo kado dushobora kuyiha FPR ngo tubareke gusa cyane cyane ko bo icyo bifuza nyine nuko twaceceka tukamera mbese nkaho tubabwiye ngo turayamanitse ngo turazibukiriye ibyo nibyo bifuza niyo mpamvu rero twe ntabwo dushobora kubaha iyo kado niyo mpamvu duhamagarira abanyarwanda bose kumva neza agaciro k'ibi bintu agaciro k'uburenganzira bw'umuntu uburenganzira bw'umuntu ntushobora kubona ikintu ikiguzi cyabwo none rero tugenda rero tunagana ku musozo Madamu Claire Kasinge uyu mwaka w'2022 uratangiye amatora ateganyijwe umwaka w'2024 mu magambo makeya wadusobanurira iki kuri gahunda ziteganyijwe muri uyu mwaka ndetse niba atari nibanga ukaba watubwira ku bijyanye n'urugendo rwerekeza mu Rwanda muri iyo gahunda nyine yo gufatanya n'abanyarwanda kunyura mu kadirishya k'amatora byananirana ndetse na ya revolusiyo ya rubanda tukaba twayobora tukabwira abenegihugu bati muze duharanire uburenganzira bwacu ijambo ni ryawe dusobanurire muri uno mwaka w'2022 muteganyije iki hanyuma kandi n'ibikorwa biri inyuma nabyo ukaba watunyuramo muri makeya ijambo ni ryawe Madamu Nadine urakoze Chaste Gahunde mbibutse ko ishema twatangaje ko tuzajya mu matora y'2024 hashize byibuze amezi atandatu
nkaba naragiriwe ikizi naragiriwe ikizere n'abagenzi banjye bakaba bara ntoreye kuziyamamaza no kuyobora delegasiyo y'abazajya kwandikisha ishyaka no guparitisipa mu matora. Iki tumazemo iminsi harimo kwisuganya ukiyoorganiza nk'ishyaka no gushaka kubaka nyine fondasiyo y'ibanze izashyigikira izubakirwaho haba urugendo rwacu cyangwa se haba ibikorwa tuzakora nyuma uko byagenda kose. Ntabwo ari ubwa mbere nk'abatari pana dukoze icyo kintu turabizi habayeho kurenivera no kuranforsa aho aho dukeka ko wenda hari ingufu nkeya. Uyu mwaka rero nk'uko twatangiye tubivuga nibwo tugiye gutangira ibikorwa by'ishyaka ishema bikaba bizibanda cyane cyane mu bijyanye na diplomasi bikaba bizibanda cyane no kuganiriza abanyagihugu tubabwira ibibi n'imigambi yacu n'ibyo turimo ku rundi ruhande ariko tuniyoorganiza n'abarwandashyaka haba bari mu Rwanda haba bari hanze yarwo mu buryo bwo kugira ngo kubaka ingufu zo kugira ngo tugere mu gihugu dushobore kuba twakora kandi twahindura ibintu mu gihugu. Ibyo rero ni ibintu twe twiteguye tukaba tubyiteguye nk'abantu rwose bazajya mu gihugu kandi bazayobora igihugu nk'uko binabivuze ibizakurikiraho ntabwo ari twe bigipandaho. Icyo tuzi kandi tudashidikanyaho kandi abanyarwanda bose bazi badashidikanyaho na FPR nyirubwitizi idashidikanyaho ko ibyo tubyemerewe n'amategeko nk'abenegihugu. Kubita kuba babitubuza kuba babijyamo hagati ibyo nibyibareba ni gahunda zabo zitajyanye n'amategeko ni ukwica amategeko kuko baba bari kubangamira uburenganzira bw'umunyagihugu kandi abaturage babareba amahanga bareba ibyo byose ubwo bushake bwose twamaze kuvuga wo kuvuga ngo FPR ikoresha mu kugira ngo itubuze uburenganzira bwacu haba gufunga abantu bazibire ibyo bavuga haba gufunga abantu urugero nka Rusesabagina bavuga ko yateye igihugu kandi nabo ariyo nzira banyuzemo ibyo byose abanyagihugu baba babibona abaturage baba babibona uko babiviringa kose abaturage baba babibona ko ari ubushake bwo kugira ngo bacishikeshe abantu babafunga umunwa babazirika amaboko babashorere nk'amatungo kandi ibyo ntibishoboka. FPR igizwe n'abanyarwanda nkatwe twese uburenganzira bafite natwe nibwo twagombye kuba tukugira gukomeza kubitwima rero ni ugukomeza kwiyerekana ibyo bari byo n'ibyo badashoboye kandi bakereka ko batari mu mwanya bakwiye kuba barimo kuko ntabwo uriya mwanya umuntu awubamo ku ngufu ahubwo umuntu awubaho ku cyizere abaturage bamugiriye. Twebwe rero urugendo rwacu turakomeze uyu mwaka uzaba umwaka urimo ibikorwa byinshi tuzagerageza kuboneka igihe cyose duhari tuganire n'abanyarwanda tubabwire ibitekerezo byacu nabo tubasabe gukomeza kutuba hafi no kudushyigikira cyane cyane kutujya inyuma kuko ibyo turimo ntabwo tubirimo ku bwende bwacu gusa ariko tubirimo nk'abana ba rubanda tubirimo nk'abana bumva ibibazo byabo turimo nk'abana nk'ababyeyi bari gutegura igihugu cy'ejo hazaza cy'abanyarwanda bose aho abana bacu bakurira bataryanye bakurira mu myumvire yabo itandukanye buri wese akaba yabonamo urubuga akaba yaganira ndetse iyo uganiriye abantu babiri baganiriye batandukanye burya hari ikintu basigara hari ikintu umwe ahundi unundi akaganya ikindi aho niho dushaka kubakira u Rwanda rutari u Rwanda rufunze umutwe u Rwanda rwa bamwe bababuza abandi gutekereza nk'aho ari bo babahaye iservo u Rwanda rwacu twese u Rwanda rw'ejo hazaza hatazabaho nk'uko twazahura n'ibibazo nk'uko twahuye nabyo byo kuba twahunga twabura abacu mu ntambara cyangwa se tuba twabaho dufunzwe tubaho duhutazwa duhungetwa dutetswa agaciro nk'abantu ibyo bintu turashaka kubisezerera. Nzi neza ko abanyarwanda barambiwe ibyo bintu babirambiwe byo guhora abantu bapolariza espace politique. Abanyarwanda bakeneye ko espace politique iba ahantu abantu bahurira bakubaka igihugu. Murakoze. Murakoze cyane ry'u Rwanda. Ikiganiro cyacu turasa n'abageze ku musozo ariko mbere ko tugera ku musozo umuntu ntiyabura kwibaza ikibazo kigira kiti none ko ubuyobozi bw'ishyaka ishema
kongre yabo yarateranye ndetse na komite nyobozi irabyemeza mwemeza ko koko umukandida mu matora y'umwaka 2024 ari Nadine Claire Kasinge akari we uzahagararira ishyaka mu matora y'umukuru w'igihugu uyu munsi wa none mutangiye ibikorwa by'uyu mwaka kandi tuzegera rubanda tuzakora diplomasi abene gihugu twebwe turasabwa iki abatari pfana muri rusange barasabwa iki abanyarwanda muri rusange barasabwa iki abari ku butegetsi nubwo nabari abanyarwanda bo barasabwa iki mu magambo makeya Nadine Claire Kasinge iki kibazo wakidusubiza urakoze kibazo cyiza cyane abatari pfana ntere ku batari pfana abagenzi banje barasabwa iki abatari pfana twe turabizi dusanzwe turabyitoza kandi tubirimo dukomeje umurava abatari pfana icyo basabwa ni ugukomera ku cyabahagurikije ni ukugira ubutwari bwo kuba bakwitangira abandi ibyo turabifite tubirimo abanyarwanda turabasaba ko bo batujya inyuma bakatwumva kuko turi abana ba rubanda turi abana bari kumwe nabo bababaranye nabo bazi ingaruka z'ibibi byose by'imitegekere mibi kuko byatubayeho nka tukiri bato kugeza amagingo aya ngaya tukiri n'ababyeyi kandi bitegura bategurira abana babo ejo heza hazaza icyo nicyo kintu cya mbere abantu bagombye gutekereza abanyarwanda ikintu tubasaba ni ugutekereza ku ejo hazaza cyane cyane ko iyi myaka itatu tumaze kubamo dutangiye navuga gupeya fakture y'imiyoborere mibi ntabwo navuga ngo dutangiye ngo turimo turayipeya fakture mere y'imiyoborere mibi ya FPL habayeho bamwe muri mu banyarwanda kurebera bagira ati ibintu bizageraho wenda bigabanuke ibintu bizageraho biceyuke ariko uko amakosa agenda yiyongera ku yandi niko ingaruka z'ibyo bintu bikozwe nabi kandi bigakorwa mu buryo budatekerejweho cyangwa se budatekerejwe mu nyungu z'abanyarwanda niko ingaruka zayo zigenda zigwa ku mutwe w'abanyarwanda ku rutugu rw'abakiri bato aribo ba Rwanda rw'ejo ari nako rugenda ruremerera igihugu cyacu nk'isosiyete nyarwanda niko nabivuga abanyarwanda rero basabwe kwicara bagatekereza ejo hazaza ese tuzaguma muri aya ngayo guhora gatebe gatoki guhora abantu bahondagurana guhora abantu babwira ati mwe mugomba gutekereza gutya ibi nibyo mugomba kuvuga ibi ntimugomba kubivuga mugomba guceceka kandi ibyo kugura guceceka uzi neza ko byabaye kandi ari amakosa ababikoze akaba ariyo bagutegeka guceceka no kuvuga bibi wabivuga bakagufunga wabivuga bakakwica urubozo wabivuga bakaguharabika bakagutesha agaciro kandi aribo ba nyiri amakosa ese abanyarwanda tuzakomeza kubaka u Rwanda tuzakomeza kuba mu Rwanda rumeze gutya kandi murabona ko uko imyaka ishari ko ibintu bigenda birushaho kuba bibi abanyarwanda icyo batejwe gutekereza mutekereze ukuntu twakubaka u Rwanda rushyashya u Rwanda abanyarwanda bose bibonamo umunyarwanda akaza akavuga ibyo atekereza bakaganira abamukosora bakamukosora abamunenga bakamunenga nawe akamenya ko bamunenze iyo unenze umuntu ishuri imwe ebyiri eshatu enye eshanu hari igihe ageraho nawe akikosora yewe nta mahitamo afite ariyitekerezaho aho rero niho twebwe nk'abanyarwanda abanyarwanda tubahamagarira gutekereza no gutangira kwitegura kubaka u Rwanda rushyashya atari u Rwanda rugendera ku bintu by'amayeri amacenga ingufu imiskire u Rwanda rugendera ku rukundo rw'igihugu ku rukundo rw'abanyagihugu u Rwanda rwumva ko igihe cyose hari abanyagihugu batsikamiwe barenganyijwe ku mugaragaro kuko biragaragara burese ntabwo ari ibintu urwo FPL igerageza kubiviringa ukuntu ariko nta muturage ubona ko bariya abantu bafungwa baba barengana bariya abantu bafungwa batagombye kuba bari gufungwa cyangwa kwicwa urubozo bikagaragara ko n'urubozo babica ruremereye kurusha uwakoze icyaha kidashoboka wenda wishe abantu wagize gute ibyo bintu biragaragara buri wese rero icyo abanyarwanda basabwa cyane cyane nongere mbisubiremo abanyarwandakazi ni uguha agaciro proje z'ejo hazaza h'abanyarwanda
ntuvuge ngo ntibindeba ntuvuge ngo ibyo ni ibiki ngo nibere ku ruhande kuko ingaruka uko ibintu bigenda bizamba niko n'ingaruka zizatugeraho abanyarwanda twese kandi zikazatugirira zikazaturemerera cyane ibyo rero ni ibintu twe dufite ingufu n'ubushake kandi n'ubushobozi bwo kuba twabihagarika tugahagarara tukuba ku Rwanda twibonamo twebwe ibi bintu akenshi byatangiraga turi abana batoya twarabibonaga twarabireba twabaye victime yabyo twakoze urugendo rwose rw'ubuzima tubibona ni igihe kigeze rero cyane cyane ko abanyarwanda benshi wenda afite imyaka hagati navuga 45 n'imyaka 25 cyangwa 20 ari bo banyarwanda benshi nibo basabwa kugira ngo ibyo bintu babihaguruke bicare bavuga ati ejo hazaza ni twebwe hareba n'abana bacu birakwiye ko duhaguruka tugafata ibintu mu buryo tugasubiza ibintu mu buryo tugashakisha uburyo bwose bushoboka kugira ngo habe impinduka nyayo impinduka y'igihugu kibamo abanyarwanda bose mu buryo uko baba bameze kose imiterere yabo n'imyumvire yabo hakabaho urubuga rwo kugira ngo abantu babe babiganiramo batagombye gufungana kwicisha urubozo guteshwa agaciro hatabayeho gupolariza buri gihe sinzi ukuntu gupolariza ubwo twavuga mu kinyarwanda guheza inguni buri gihe mu bitekerezo byose ahubwo hakabaho gutega amatwi no kuba umuntu yaningwa cyangwa yaninga mu magambo bitanyuze mu bugizi bwa nabi ubwo rero nicyo nasorezaho nibaza ko abantu wasabye nabavuze abanyarwanda abatari fan abari ku butegetsi bo urabasaba iki abari ku butegetsi ndabasaba ko bagombye gukora icyo navuga examen de conscience bakavuga imyaka 30 ishize u Rwanda twaruvanye hehe u Rwanda turugejeje hehe iyo mvuga u Rwanda mvuga abanyarwanda iyo mvuga u Rwanda mvuga societe nyarwanda ntabwo mvuga imisozi n'imisiza simvuga imihanda n'amazu mvuga abanyiri igihugu aribo bene igihugu FPR rero ni ikore examen de conscience yagerageje gukoresha ingufu zose zashobotse kugira ngo idusyonyo rituvaneho iducishekeshe baricara barahimba baravuga barashekesha bakomeza gusubiramo ibinyoma buri munsi ariko ibyo bintu nta kintu na kimwe bizageza kuko abanyarwanda barariba abanyarwanda barabona barazi byabaye nta gushobora kumara imyaka 30 utunga urutoki abantu ngo n'abajenosideri ahantu bizwi neza ko wamaze abantu ku gasozi uzazubwire abantu uti mwabajenosideri mwe kandi barakubonye wica umusozi ugatwika ukarangiza ukeka ko abo bana ibyo kubasubiramo ngo muri abajenosideri hari ikintu na kimwe bishobora kubageraho nta kintu biba kuko umujenosideri baramuzi baramubonye yica bitavuze ko n'ahandi hantu hishwe ariko ntushobora kwigira umwere imbere y'abanyarwanda uzabibwira abanyamahanga wenda bazagukoya ariko ba nyiri igihugu abanyarwanda bo ari ubu n'abejo ntabwo bazigera bagukoya izo ngufu zose rero washyizemo mu gushaka gushishikesha abanyarwanda no kubayobora nk'inka aho ushaka kora examen de conscience reba hano bigeze nta kintu ahantu bigeze izo ngufu wagomba kuba warazize mu kuyobora igihugu iyo uza kuba warabonye igihugu mu buryo bw'amategeko mu buryo bwubahirijwe amategeko izo ngufu zose zapfuye ubusa kuko ni hahandi abanyarwanda ntabwo bazemera akarengane abanyarwanda ntabwo bazemera kuba bagererwa mu gihugu cyabo abanyarwanda ntabwo bazemera kwicwa urubozo gutyo ufatwa nka ubujaho kugira ngo bafatwe nk'ibiremwamuntu kandi bari mu gihugu cyabo mbwira abagize FPR inkotanyi ntabwo muri abanyarwanda kuturusha ntabwo nta kintu na kimwe kibashyira hejuru y'abanyarwanda twese abanyarwanda turareshya mukwiye kumanuka mu bitekerezo mukegera abanyarwanda mugafatanya n'abanyarwanda kubaka igihugu abantu hose bisangamo ntabwo tuzabemerera na rimwe ko habaho umuntu nyarwanda wishyira hejuru y'abandi banyarwanda wumva ko ari ugomba kubatekerereza wumva ko ari ugomba kubabwira ibyo bavuga n'ibyo batavuga wumva ko ari we kamara no ntibibaho ntibigeze bibaho ntibizanabaho igihe cyose ibyo bintu bizaba bikikora abanyarwanda bazahora babirwanya
nitutaba twebwe abazadukurikira bazakomeza barwane kuri ibyo bintu nk'uko abasokuru bacu barwanye bakirukana ubwami ubuhake n'ubukolonize tuzakomeza kurwana n'abazavuka inyuma yacu ntabwo bazigera bemera gukolonizwa nta nubwo ari umwihariko w'abanyarwanda gusa ni umwihariko wa muntu iyo umuntu mubujije gutekereza iyo umuntu mubujije uburenganzira mu gihugu cye azahora akurwanya musigeho rero mwemere musubize abanyarwanda uburenganzira mu gihugu cyabo mufatanye n'abandi kubaka igihugu no gutekereza igihugu aho guhora buri gihe mwempoza ko batekereza ibyo bavuga ibyo mushaka gusa cyangwa ntibavuga iby'amakosa ku rundi ruhande ariko mukirwa mubahabarabika mubatesha agaciro nk'aho twebwe abanyarwanda tuyobowe uko mwageze mu gihugu n'ibyo mwakoze mu gihugu turabizi ari ibyo mwakoze mbere ari ibyo mukora ubu ngubu twese turabibona turabizi ibyo rero nababwiye ko muri gufite igihe mukomeza gutsimbarara ku mivuko ku mikorere itagize ikintu na kimwe ihindura mu byabaye no mu ngaruka abanyarwanda babigizemo ariko bikomeje ahubwo kuba agaterera nzamba no gusubiza inyuma umuryango nyarwanda murakoze urakoze cyane madamu Claire Kasimbu nibutse abatumva ko uri presidente w'ishyaka ishema ry'u Rwanda by'umwihariko kandi akaba ari nawe mukandida watanzwe n'ishyaka ishema ry'u Rwanda mu matora y'umukuru w'igihugu wateganyije mu mwaka w'2024 muri studio kandi turi kumwe na Venant Nkurunziza nawe akaba ari umunyamabanga umukuru w'ishyaka ishema ry'u Rwanda reka rero mu gusoza ikiganiro buri wese ngende muha iminota ibiri kugira ngo abasoze hanyuma ubwo nyine tuzongera duhure ubutaha reka mpere kuri Venant Nkurunziza ijambo ni rya Venant mu gusoza mu gusoza nange ngenera ubutumwa abanyarwanda cyambere nuko abanyarwanda nituvuga ngo abanyarwanda rubanda rubandigoka nimbura ahantu wumva ibyo bintu bikuriho wumva ko karengane kakuriho wibihari rundi ni wowe ubwirwa uyu munsi ni wowe ubwirwa kugira icyo ukora kuko mu byukuri ibikorwa biruta amagambo wirira vuga uti ahubwo nakora iki natanga uhe musanzu muri uru rugamba nta muntu wavukiye gusa gucungura abandi nta n'uwo bireba gusa buri wese agenda agira itafari azana twese turugarijwe n'icyorezo cy'ubutegetsi bubi ngo ubutegetsi bubi rero haguruka gira icyo ukora ungera utekereze neza aka karengane ndimo nakikuramo niba uri urubyiruko kuki ndi umushomeri mu gihugu cyanjye kuki nta mafaranga mfite kuki hubatswe ibizu ubucuruzi n'imishinga nduzi byikubiye mu bantu bakeya ni ukubera ibaze kugira ngo wumve neza ibi bintu tuba tuvuga uru rugamba rw'uburenganzira ntabwo ari ubwitimu y'abatari pfana gusa mu gusoza rero nanone navuga nti nakwibutsa opozisiyo nkayibwira nti buryo urugamba abasogokuruza bacu barwanye ntabwo mu by'ukuri barurwanye nk'umuntu umwe barurwanye nka bose nabaha n'urugero ntabwo mbonye umutwa Kayibanda na Gitera ari abantu bakoze asosiyasiyo imwe cyangwa ishyaka rimwe murabizi ibyo ndetse kundusha ni ukuvuga dushyigikirane kandi mu by'ukuri turebe uko tugamburuza kano gatsiko niba akadirishya nk'aka kabonetse tuhashyire imbaraga kuko ndetse niba atari uburenganzira bwanyu mwebwe ubu ntabwo ari uburenganzira bw'ishyaka ishema n'uburenganzira bw'abanyarwanda dushobora kwishyira hamwe reka mbonereho kubabwira ikintu gikomeye ntabwo urubuga rwa politike mu by'ukuri espace politique ntabwo izafungurwa na RPF ahubwo tuzayifungura kandi dushobora kuyifungura turamutse tubyemeranije kuko nk'uko twagumye kugenda tubisubiramo nk'abenegihugu iri sufi gusa yo kuvuga ngo twebwe dusubiye mu gihugu cyacu kandi tugiye gukoresha buno burenganzira reka mbabwire hari uhita avuga ati badufunga hari uhita avuga ati batwica ibyo mu bisibe ntabwo birimo
Donc ntabwo imbaga y'abanyarwanda iri hanze ivuga ko irwanya ubutegetsi ishobora gufungwa ngo nuko itashe. Donc gutaha kw'impunzi n'uburenganzira bwacu dushatse itariki twumvikanyeho tubikore n'impunzi zitahutse ngo baziha amashitingi baziha ibiki bazereka no dutashye nk'abantu barimo baharanira bwa burenganzira. Ni ukuvuga umunsi dukandagiye ku kibuga cyangwa ku butaka bw'u Rwanda ni umunsi wo gufungurwa. Ese hamwe twavuga tuti ibi twakoraga nibyumvaka bwacu. Itegeko ryandika amashyaka rivuga iki? Ni ikihe ntujuje umwe babiri ishyaka ryose mu mazina yaryo. Donc ni uburenganzira bwacu tugomba guharanira mu bwenge bikaba byiza turamutse dushyize hamwe twese tukabyo. Mbo wa RPF rero ngiye kuvuga ta RPF mugenzi wanjye muvandimwe kandi sinaba nibeshye kuko nawe wari ubufite ubu burenganzira ishyaka ryawe rigakora nkandi ariko urabwiyambura kandi uzabibona nyuma uzavuga uti onza gukoresha izi nzira nemerewe nahawe nk'ubutegetsi ikibazo cyari gukemuka neza ndetse ntarinda nibyo twagezeho n'abavandimwe banyu n'abuzukuru banyu. None siko ngewe ndi kubibona niba nibeshye ubwo igihe kizatubwira. Nge ndumva ari naho ngaho nasoreza gusa mbere yo gusoza ndasubiza icyizere abanyarwanda. Ni ukuri ntabwo uru rugamba rushobora gutinda ariko tuzarutsinda. Mwaba muzi impamvu iteka hatsinda ukuri. Ntabwo ikinyoma gishobora na rimwe gutsinda ukuri. Mureke rero duhame ku kuri n'ubutwari kugira ngo turebe uko twiyubakira u Rwanda twifuza. Twese hamwe dufatanije tuzatsinda. Murakoze. Murakoze cyane Venant Nkurunziza. Madame Presidente nawe iminota ibiri hanyuma tugasoza ikiganiro cyacu. Murakoze. Urakoze Chasse Gahunde, urakoze Venant namwe twamaranye kano kanya gato tuganiriza Abanyarwanda. Nta kintu cyinshi nakongeraho cyane cyane ku byo twavuze mbere n'ibyo Venant amaze gushimangira. Nkaba rero icyo nakora ari ukubwira Abanyarwanda guhaguruka tugakomeza tukubaka kugira ngo twubake igihugu cyacu, igihugu Abanyarwanda bose bibonamo, igihugu tugomba gutangira gutera imbere turebera hamwe ku kubaka igihugu icyarimwe atari ukuguhora mu makimbirane adukereza cyangwa dusubiza inyuma. Ibyo bizashoboka igihe cyose Abanyarwanda bazaba bisanga mu gihugu cyabo. Uwo icyo ntarubavuze ati I have a dream ndayifite. Tuzakomeza tubirwanire. Turasaba n'Abanyarwanda bose ko bashyira ingufu zikomeye mu gushaka ko igihugu cyacu cyaba igihugu cy'Abanyarwanda bose, kitaba igihugu cy'abantu bamwe bashorera abandi, kitaba igihugu cy'ubwikanyize, kitaba igihugu cy'abantu bica amategeko, kitaba igihugu cy'abantu bafukamira abandi basenga abandi, ahubwo kiba igihugu cyo kubahana hagati y'Abanyarwanda. Tukumva ko buri wese muri twe afite akamaro gakomeye mu kubaka igihugu, akamaro gakomeye mu kubaka isura y'u Rwanda, akamaro gakomeye mu kuba yateza imbere igihugu mu buryo bwose bushoboka, ya umuntu wose wari wabakora icyo yaba ari cyo cyose, aho kugira ngo dukomeze dushagagurane, duteshana agaciro, twitana ba mwana, dusebanya, twitana amazina adashoboka. Ubwo rero Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ndabararitse uyu mwaka tuzakomeza tuze tubaganirize, tubabwire ibyo mutekereza, namwe ko turabatumiye muzaze mutugeze ibitekerezo byanyu, mukomeze mudukurikiye kandi muduhe ingufu zanyu n'ubufasha bwanyu kugira ngo uru rugamba turiho tuzi neza ko urugamba rwa bose, tuzarufatanye, tuzashyiremo ingufu nyinshi, tugere ku cyo twiyemeje ko biri mu nyungu za twese twese iyo tuva tukagera, biri mu nyungu z'igihugu cyacu tuzasigira abana bacu. Murakoze, mugire ibihe byiza. Arakoze Madame Claire Kasinge, arakoze kandi Venant Nkurunziza. Mu gusoza iki kiganiro rero nakongera
gushimira abaduteza amatwi ndetse n'amaso batukurikiye mwese ibitekerezo byanyu nabyo birakenewe kandi ubufasha bwanyu burakenewe na cyane cyane ariko ubutumwa babagejejeho kwereka buri wese uko yagombye kugitwaramo muri kino gihe nabyo ni ubutumwa bw'ingenzi mugomba guha agaciro Ishema ry'u Rwanda iharanira ukuri intwari no gusaranganya ibyiza by'u Rwanda